Rero iyo ufungutse nyine, ukaba nyine ukerekana icyo wowe batagukekagaho, biguhereza uwo muntu nyine ukikubonyeho icyo kintu nyine tu byara nyine ni ibyishimo kuri njye. Ahubwo ngewe nuko iyo ndi kureba wenda nk'amavideo y'ababyinnyi, kuko nicyo gihe iyo mfite umwanya nicyo kintu njya ndeba, ariko nkabona kuko nshobora kureba nkavuga ati umubyinnyi ari gukora ikosa, uyu ari kubikora. Ibyo byo ndabibona nkavuga ati uyu muntu yaritoje, uyu nguyu ntabwo ntamwitoza. Niyo byaba ari no mu kipe nyine, abantu nyine bari gukorera mu itsinda ari ababyinnyi, mbavuga ati uyu nguyu ari gusigara nyine, mba mbireba nk'umubyinnyi nyine, ndi umubyinnyi, nicyo kintu nyine nabuze kandi nkunda nyine, kuko niho hantu najyaga numva mbohotse. Kuko umuziki iyo uwumva, kuko umuziki.